aba ikimenyimenyi nuko bafunze bose, abo bajenero bakuru bose barafunze kuva Kagame yagera i Londres mu kwa gatatu, yasize bafunze n'ubu baracyafunze, bafungiye iwabo mu ngo ntacyo bari gukora, bitwaje coronavirus ariko babafungira iwabo. Bo coronavirus ntirarangira, baracyafungiye iwabo, ntibarajya ku kazi ku buryo busanzwe, bo ariko ntibabona se, bo ntibagira amaso yo kureba. Ni murebe ni tekinika ririho, barabereka Kagame mu kanya ameza apsetuye nk'uko mbyetuye hano, mu masaha abiri akaba yameze ubwanwa. Mwe ntimubyibaza ngo mubone nyine ko harimo ikitagenda, kirahari gikomeye cyane, hari ikintu bahishe. Reka kwemera ko Padiri yakubwiye ko yapfuye uwo muntu, ariko se kuki utamubona? Wowe uri Dani Munyuza, we wahaga briefing Kagame buri munsi rimwe cyangwa kabiri, none umaze amezi 7 utamubona. Ubwo se uratekereza ko uwo muntu byagenze gute? Ko yaracunze renseignement cyane, ko yarayikomeyeho, kuki atakikubaza amakuru, kuki agomba kunyura kuri Wiri kugira ngo wiraba ari uko briefinga no kubera iki? Kagame yarapfuye, anamwarira, byararangiye, wowe uricaye uramutegereje. Nugutegereza umuzimu se, nugutegereza umurambo niki? Kagame yarapfuye, byararangiye, ibindi babereka ni ikinamico. Akaririmbo ka mwarimu muri iyi minsi nakomeje gukumva, kimwe n'indirimbo za Kizito Mihigo, kagerageza kumva ubuhanga buri mu magambo umuhanzi avuga, ariko cyane cyane noneho kwa Kizito Mihigo muri iyi minsi narimenyereye kumva indirimbo ze, nkumva amagambo, noneho nafashe umwanya ndongera numva n'umuziki, numva ubuhanga buri mu muziki, ubuhanga buri muri instrument akoresha, numva ndumiwe. Najyaga ngira ngo bya Kizito narabikize, nkagira ngo ndabyumva, narabirenze ku buryo ntakongera kubabara ngo numve amarira yenda gushongonoka. Ko muri iyi minsi nakomeje gutega amatwi indirimbo ze n'ubuhanga burimo, haba muri message, haba mu muziki, numva n'ubundi baye nkusubiye inyuma ho gakeya, ndavuga ariko umuntu nk'uyu bamwica bate koko? Umuntu nk'uyu umuntu afata icyemezo cyo kumujanjagura zira ntoki zicurangira abantu bakanezerwa, akajanjagura uriya mutwe urimo naririya jwi rihumuriza abihebye, ashaka kugera kuki. By'umwihariko numvise nongeye gusubira mu nyimaze kwumva inshuro hari 100 iya ndirimbo yitwa Iteme, noneho yenda gusoza hari igitera avuga ngo Rwanda rugari rwa Gasabo berisi yose ukwizera, ubwo wowe wamenye urupfu ereka abandi ko atari iherezo, bereke ku buzima butivuganwa n'urupfu, bereke ku rwango rutakibasha imitima y'Abanyarwanda, bereke ku buzima butivuganwa n'urupfu, bereke ku rwango rutakibasha imitima y'Abanyarwanda. Iyi mirongo ya mbere rero, ya nyuma rero ikantangaza cyane, ariko nkumva igeze kure muri ngewe. Bereke ko ubuzima butivuganwa n'urupfu, ko ubuzima buticwa n'urupfu, ngo bereke ko urwango rutakibasha imitima y'Abanyarwanda. Namwe muze kumva iyo ndirimbo ni Iteme, yenda gusoza. Iyo uhashyitse ukareba n'ibiri kuba ubu ngubu n'ibyo turimo, usubira inyuma ukavuga ati uyu muhanuzi ntabwo yaragombye kugenda ako kanya, yaragombye gutegereza nanone agakomeza akabiducengezamo. Urwango ruracyatubasha pe, iwiwe byari byararangiye, urwango ntirwari rukibasha umutima we, ariko abandi urwango ruracyadushobora, urwango ruracyaduboshye, ruracyatuziritse. Ari nayo mpamvu tudatera intambwe, ahubwo dusa n'abagenda dusubira inyuma. Banyarwandakazi mwitabiriye iki kiganiro rero, ndeka maze mbasuhuze, ubundi turakomereza kuri iyo message, tujye no kunsanganyamatsiko y'uyu munsi. Reka nisurize ba Fred bari hano, namubonye Fred banza ari we wabaye number 1. Wowe Fred wabaye wa mbere none uyu munsi kuza, cyangwa imbere yawe hari abandi baje da? Hari abandi bagutanze rwose, abitwa ba Jean Musa n'abanza Musa ari we wabaye wa mbere, akurikirwa na No More Tears, hanyuma Josine Rukundo nawe ataho, na Wana Hope, hanyuma Fidel Castro araza, Emi the Boss Lady 2,
barakomeza baraganira bariganirira. Emi wati padiri watubeshye pe zarakomeye, uwo ni Emi wabitubwiye uyu munsi. Jean Musana yakomeje amuganiriza, haza noneho ba Fred twamuvuze, Steve Fabius, Jean Musana yakomeje aganira, Ino Nshimiye no mu Rutiyaza arakomeza baraganira. Ndabona mwaganiriye cyane rwose. The Sushi Row, yego The Sushi Row nawe waje. Nzaririnda 2020, yego. Mwakomeje muri ganana na bamusana na GF Nyandwi, The Boss nawe yabaganirije ndabiruzi rwose cyane. Ngwije Jean Damascene komera na John Moses, yego. Mwaganiye na Jacques Banda Emi The Boss twamuvuze. Love more Kamwaza, Oscar Nyangoga ndagusuhuje. Jacques Benda twamusuhuje we, yego. Rio Ferdi komera, mugambira nkubonye baba ariko Oscar Nyangoga. Ubundi mu Rwanda ibintu by'amahema bamenyereye kuryubaka, none Kagame ngo yabonaga rihengamye, nawe ahengamye kuko kuba yagwa. Oho bitugando Cyomoro Emi mbo ndabasuhuje bavandimwe mwitabiriye ba Mimi Kagame nababonye. Mimi Kagame se none haturutsemo kabyarana. Ego Jean Virgin nakubonye. Alphonse waje, okay. Nibyo ndabasuhuje mwese bavandimwe mwaje, ba Mugabo Gilbert n'abandi bakiza ba Peter Rupaya, ndabasuhuje mu kiganiro cy'uyu munsi. Ndangije buriya butumwa bwa Kizito kubera ko nabutekerejeho muri iyi minsi cyane. Uretse ubwiza bw'indirimbo yahimbye n'ubuhanga buri mu muziki ubwawo, hari igihe umuntu yumva indirimbo gusa ntasubire inyuma ngo yumve ubuhanga buri mu gucuranga, ubuhanga buri mu murya w'inanga. Mfite icyo mbiziho, kera nkiga mu Nyakibanda nigeze kuba organiste gucuranga, nkabira Kizito acuranga, ariko ntabwo ari igihe wari umuhanga. Hari abahungu twiganaga bitwaga ba Fideli rwose, ba Fideli bakubitaga inanga, nawe kandi witwa organiste ukicara ukamureba ukanezerwa. Ari na mwarimu wacu niwe watwigishaga ibyo bya orgue. Ni ukuvuga ko ntabihaye umwanya muremure nubwo nabikundaga cyane. Nkunda rero kumva indirimbo, ntabwo ndi umuhanga mu gucuranga, ariko mu kuyumva no kumva ubuhanga buyirimo ibyo ntabwo wansinda. Indirimbo za Kizito ntabwo ari message gusa, zirimo n'ubuhanga mu gucuranga. Nuko umuntu yumva gusa indirimbo ko yasohotse, ariko ntusubire nk'inyuma ngo wumve ibyuma yashyizemo, ukuntu amajwi asobekeranye ubishyikaho ukumirwa. Ni umuntu wari ukwiye kugenda ataduhaye ubwo buhanga ngo abuhe abana bacu, abigishe kuririmba, abigishe gucuranga, abigishe gukompoza. Twarihombeye nta kundi, wamwishe icyakora ibyo biramureba, ariko twarahombye. Ukagenda rero ukajya muri message, yari message ikomeye cyane. Ngubwo nyine nahoze numvira indirimbo yitwa Iteme, niho nakuye kariya gapassage kenda gusoza mbahaye. Cyakende Iteme rizaduhuza, rizatuma twubaka igihugu, kuko ibyo nibyo nibazaho buri munsi. Igihugu uru Rwanda tuzarwubaka gute koko ngo rube igihugu abantu bashobora kubanamo batari kwiterabwoba, batari kwangana, batari kuryana. Kizito nyine akavuga ati Iteme murarizi, Iteme ni imbabazi nta kindi. Nimukora ku buryo ntabwo mushobora kubaka igihugu abahemutse n'abahemukiwe batarimo. Mugomba gukora uko mushoboye koza iryo teme mukaripanga, ubundi mukarinyuraho, nabundi nta gihugu muzaronka, nta gihugu muzagira. Ahandi akavuga ati rwose kora effort, kora uko ushoboye kose, utega amatwi urundi ruhande wumve akababaro kabo, nukumva nabo bazatega amatwi bumva kawe. Uwo mwitozo rero uragoye cyane mu Rwanda nk'urwacu, ahantu harimo urwango, harimo amaraso, harimo kwicana. Ugiye gutega abandi amatwi ntabwo ari umwitozo woroshye cyane, ntabwo ari uwabose, uragoye. Ariko tugomba kugerageza, kubera ko niyo kondisiyo yonyine iyo kuba twakubaka igihugu kirimo amahoro, igihugu abantu bashobora kubaho. Abantu bakutse umutima, abantu barahahamutse, abantu barahangayitse, tumaze imyaka 20 ningaho umutima uba mu mutwe. Ibyo bintu byakagombye guhagarara kugira ukuntu bihagarara, abantu bakagerageza kumva abaturage no kumva akababaro kabo. Noneho abantu bagashyiraho, nabivuga ngo bagashyiraho fondation, wenda bagatangira kure, ariko bagashyiraho fondation yo gutuma u Rwanda rw'ejo abantu bashobora kurubamo batuje. Umuntu akaryama agasinzira mu gihugu cye, atavuga ngo baraniga muri iri joro, baranyica ndaburirwa irengero, baranyambura ibyanjye, baransenyera. Ibyo ngibyo dushaka kugeraho.
muri iyi minsi rero tumaze iminsi amezi 7 yose tuganira ku kibazo gikomereye igihugu cy'ibura rya Kagame mu ruhame rw'abanyarwanda. Yarabuze neza harabura, twatagiye tuvuga tuti umuntu yarabuze, bukeye tuti umuntu yararwaye, bukeye tumenya amakuru tisuku kurwara gusa no gushirira ubwonko umuntu akaremba, biza kurusoza no kuvuga ngo urupfu rwa Kagame twararuvuze igihe kirekire, ntabwo yigeze ajya hagaragara ngo atumunyomoze ngo atuvuguruze, twararuvuze rwose bihagije. Noneho urwo rupfu ndagira ngo twongere turugarukeho gatoya, turugarukeho kuko ni ikibazo kiremereye abanyarwanda ku buryo bugaragara. Nyine tumaze amezi 7 tuvuga iby'urwo rupfu gusa, uby'urwo rupfu, aho kugira ngo ayo mezi tuyamare turi gupanga ngo u Rwanda rw'ejo ruzamera rute, twarugenza gute, turapanga iby'urwo rupfu, turanako turavuga iby'urwo rupfu. Ariko impamvu abantu rutindaho nuko urwo rupfu ari ikibazo kikaba n'igisubizo, no kuvuga no opportunity. Urwo rupfu banza aricyo kiraro kibanziriza kira cy'imbabazi kugira ngo abantu bagire ikindi bubaka, kuko Kagame akiriho agikora uko akora ntacyo abantu bageraho. Niyo mpamvu inkuru y'urwo rupfu yaje isa naho ari igisubizo Nyagasana duhaye, kumva ngo Kagame yapfuye, nta ntambara ibaye, yari yaravuze ko niyo ntambara itazamukoraho, nta kudeta ibaye, nta umurashe. Ubwabyo byabaye igitangaza ko tumara amezi yose bivugwa atagaragara ngo asubize. Urwo rupfu rurimo impfu ebyiri abantu bagomba kumva neza kandi bakazitandukanya. Hari urupfu rwa politiki ruvuga ko umuntu w'umukuru w'igihugu cyangwa umutegetsi wo hejuru cyane cyane umukuru w'igihugu utakigaragara, utagikora inshingano ze, ukwezi amezi 2 amezi 6 amezi 7 aba yarapfuye nyine. Urwo rupfu rwa politiki cyane atazagaruka. Urwo rupfu rwa politiki rushobora guturuka ku rupfu rwa fiziki, ku muntu yapfuye yavuyeho cyangwa se yarembye burundu, yabaye ikimuga cya burundu. Niko constitution yacu ivuga, niko ingingo y'105 y'itegeko nshinga ivuga. Umuntu yo yeguye, yo yapfuye fizikoma cyangwa yamugaye bya burundu, ibyo ngibyo byo uko ari bitatu bituma ava ku mwanya w'ubuperezida, kuko ntabwo abakikora umurimo. Duhagaze kuri urwo rupfu rwo, nagira ngo mbwire abanyarwanda batwumva ngo Kagame ntawe muzongera kubona ari gukora umurimo wa perezida wa repubulika, ntawe muzongera kubona. Barabereka byinshi muri iyi minsi, nabyo tugiye kuganiraho, barabereka ibinyuranye, ariko Paul Kagame ntabwo muzongera kumubona imbere y'abaturage yiyamamaza avuga gahunda, kanga abantu mu buryo bwo kubakanga, ko nkuko yari abitumegereje imyaka 20 n'ingahe. Urwo rupfu rwo rwarangiye kera, rurangijwe n'uburwayi bwaherekejwe no gushirira mu mutwe. Urupfu rwa fizike, amakuru twabonye ku rupfu rwa fizike rwo kuvuga ngo Kagame n'ubuzima nyabuzima no gushyingurwa, ayo makuru twarayibabwiye, ariko ayo makuru twakomeje kuvuga ko ntabwo ari twebwe dushinzwe kuyatangaza ku mugaragaro. Ubu nicyo kibuze nyine kubivuga ku mugaragaro, bizavugwa n'umuryango we, bivugwe na perezida wa Cour Supreme, kuko ari ufite inshingano zo kuvuga ko umukuru w'igihugu Kagame nk'umukuru w'igihugu atakiri mu ntebe ye ya perezida wa repubulika. Niwe ufite uburenganzira bwo kubivuga, ni nawe ushinzwe kubivuga ku buryo officiel. Ngiye nabibabwira ko nabyumvise, ariko n'ubundi ari amakuru agomba guhamwa, ambese agomba gutangazwa ku mugaragaro. Icyo ngicyo mucyumve neza. Igihe perezida Paul Kagame bizaba officiel, ni umukuru wa Cour Supreme. Ejo bundi nabonye bamucomora, barongera bamugarura ku mafoto bavuga ngo yabonanye ngo na perezida Kagame. Sinzi impamvu bamuzanye kandi yaramaze amezi 7 adakoma. Tumaze iminsi tuvuga ati abo bategetsi bagiye. Ejo bundi byarantangaje, ahubwo nagiye kubona mbona na perezida wa Sena ngo yasohotse ngo yaganire ngo ndanuhungire, ngo bamwifuriza imirimo myiza. Batangiye kubatwereka. No kuvuga ko perezida wa Cour Supreme ni ushinzwe gutangaza iby'urupfu rwa perezida. Bari baramuduhishe hashize amezi 7. Ejo bundi yaragaragaye ngo yaganire na Kagame. Niba bari kuganira ko igihe kigeze cyo kubitangaza simbizi, ntabwo nabihagararaho, ariko byarantangaje ko bamwereka ndezi ryayo. Noneho batwerekana perezida wa Sena nawe tutaherukaga kubona guciryera, bavuga ngo yaganire ngo ndanduhungire ngo amwifuriza kuzajya mu mirimo myiza mu Budage nako mu Buholandi. Kuki sari utangiye kubimwifuriza, noneho kabishyira no mu mafoto, bamwemereye se ngo asimbure, noneho yatangiye imirimo ye. Biretse bizaza, nabyo bizaza, ariko mumenye ko twabyitegereje, twabibonye. Donc urupfu rwa politike ergo bazabivuga ku mugaragaro, ariko nta Kagame muzongera kubona ku murimo akora umurimo wa perezida. Ndongera sobanura icyo umurimo wa perezida uvuga. Naho urupfu rwa fizike rwo murutegereze, narwo bazarutangaza, ariko muzabyemera byanze bikunze, ari uko baberetse ko yashyinguwe. Ibindi umuntu yababwira byose gukomeza gushidikanya naho ngaho bishingiye. Umuryango ugomba kuzabivuga nk'uvugira umuryango wa Kagame, umuntu w'umugabo wari ufite umutegarugori afite na famiye, umuryango uzabivuga. Ariko mu rwego rw'igihugu nk'umukuru w'igihugu, ibyo ngibyo bizavugwa na perezida wa Cour Supreme. Uranteze ryawe batangiye kutwereka kandi bari baramuduhishe.
ibyo ariko mbabwira ni amakuru, ntabwo ari ibitekerezo, ntabwo ari ibyifuzo. Sinifuriza Kagame gupfa, nta nubwo nigeze mwifuriza gupfa na rimwe, nta mpamvu yo kubimwifuriza, ntabwo ari njye wamuremye, ntabwo mbimwifuriza, ariko ni amakuru ariho kandi sindayasubiraho. Nababwiye umunsi nzisubiraho nkavuga ko ayo makuru wenda atari yuzuye, nigenza mbona imbere y'abaturage, atari ukuvuga ngo ari muri twa dutsiko twe tw'abantu udashobora kuverifiya niba yarahari cyangwa atarahari, ngo yarari kumwe ngo n'abasirikare, ngo yarari kumwe ngo n'abajyanama be, noneho ngo yarari kumwe ngo n'inshuti ze. Ibyo ngibyo turabirambiwe. Cyangwa online ni ukuvuga ngo ntabwo ashaka kwiyereka abaturage ngo azajya abikorera ngo ku ikoranabuhanga. Twese tuzi kureba filime, twese tuzi kureba movies, tuzi uko zubakwa, barazitwubakiye zihagije kuri icyo kibazo. Izo movie ntabwo arizo zizahindura imyumvire twari dufite. Ariko ikibazo noneho umuntu yakwibaza, abantu bakomeje kukibaza, ariko se padiri kuvuga ngo Kagame yarapfuye, umuryango we n'akara gatsiko kamwegereye cyane baba bafite nyungu ki zo gukomeza kutubeshya ngo Kagame ariho kandi yarapfuye kandi adahari? Byaba urupfu politike, byaba urupfu fizike, zaba zombi, bafite nyungu ki mu kutubeshya? Icyo rero nicyo nifuza kubaganirizaho none, kuko numvise hari abantu babyibaza. Ubwo babyibaza ubwo nuko ari ikibazo koko. Kuki muri iyi minsi, cyane cyane muri iki cyumweru, agatsiko kari kwirya kakimara kakerekana Kagame ko agihari, kari kurwana intambara yo kwerekana ko agihari? Mu by'ukuri ntibari kutubwira ko ari perezida, bari kutubwira ko agihari gusa, nicyo bari kutwereka. Baramutse batubwiye ko ari perezida, hari aho twabibonera, nuko yaza ari kugerageza gukemura ibibazo by'abanyarwanda, kuko nicyo yatorewe, cyangwa se nicyo twemeza ko yatorewe, nicyo twifuza ko yatorewe. Yaza akagira icyo avuga ku bibazo bibangamiye abaturage, akavuga ikibazo cy'inzara, akavuga ikibazo cyo gusenyera. Waba uri perezida ugasohoka kiriya kibazo cyabana imyahe kimaze amezi gikwegana, ntugire icyo kivugaho koko? Icy'abagore bafashwe ku ngufu n'abasirikare, ntugire icyo kivugaho na busa, cyane cyane kugira ngo ugire uko ugikemura. Ariya mande y'urudaca atagangaje abaturage, waza uri perezida ntugire na busa ikintu wabivugaho na busa koko? Uri perezida bariya ahubwo nahoze menya n'amakuru y'abantu bari muri za hahoze ari Ruhengeri cyangwa za Musanze, batuye iruhande rw'ibirunga, bari kwirukana n'ubundi benda kwambura amasambu yabo ngo sinzi impamvu. Abasirikare baraza ngo Kagame yaje, bakarangaza abantu bakagira bate, mu kandi kanya ngo mwimuke, naho bibereye muri business yo kwimura abaturage mu masambu yabo. Tuzabibabwiraho utamwe ijisho rya rubanda. Waba uri perezida ukaza, ba Noheli bari gufata ubwo muri Australia bari gufata ibiganiro bati twabuza abantu bacu, ukaza ntugire icyo uvuga ku bibazo abantu bari kuvuga. Abantu bari kuvuga ko ibitaro byawe bigurisha ingingo z'abantu bibaga abana b'u Rwanda zikajya kugurisha ingingo. Ibyo bintu wo kumva ari ibintu bisanzwe, ntacyo bivugaho, ntacyo biguhangayikishijeho. Muri ibyo bintu bishoboka, mwebwe muri ibyo bintu bishoboka? Uwo Kagame utavuga ibibazo nyabibazo bihangayikishije abantu, we yagaragaye. Bihita bigaragaza ko agatsiko kari mu ntambara gusa yo kugaragaza ko Kagame yaba akiriho byonyine, ngo aracyahari. Kuki bashaka kutugaragariza ko ariho? Bigatuma bacura amavideo, bagacura amafilime, bakazana abantu benda gusa nawe, bakazana abantu bavuga nka we. Ni bwa buryo butatu nyine bwo kumusimbura no kumwerekana. Gucura amafilime bakatwereka amafoto ye ya kera bayambitse amagambo cyangwa bayambitse udupfukamunwa, kuzana babandi bita sozi. Twarabivuze, Abayisiraheli batubwiye ko afite batatu akoresha rwose, kandi yatangiye gukoresha mbere yuko anagira ikibazo. Kuzana amafoto gusa yo kuyakubita aho ngaho ya kera, uvuga ngo niwe uyu munsi. Ibyo ngibyo tumaze kubimenyera byose. Kuki umuryango we n'akara gatsiko bari kubikora? Ngira ngo nicyo abantu bakwiye kumva neza. Ngira ngo nk'uyu munsi nicyo nifuza kubaganirizaho. Erega ndagira ngo mubyumve neza bavandimwe, mubyumve neza. Umuryango n'agatsiko bafite inyungu ikomeye mu gukomeza kwemeza abanyarwanda n'abanyamahanga ko Kagame yaba akiriho. Impamvu kandi namwe murayumva, kurekura ubutegetsi umaranye imyaka 26 ukaburekura gutyo gusa bigutunguye. Wari uzi ko Kagame azabaho iteka ryose, ugakomeza ukamuriraho, wajya kubona pafu ukabona ubutegetsi birahagaze. Kuko guhagarara kwa Kagame, gupfa kwa Kagame, ndetse no kuremba ubwabyo, no kuremba kumugara bya burundu, zari bihagije ataragera no mu rupfu ngo bumve ko ubutegetsi bwabacitse. Aho harakomeye. Itegeko nshinga riteganya ukuntu umuntu ava ku butegetsi inzira 3. Niba tukurangiza manda byo ntibirwa bivuga, ibyo ni bisanzwe. Ariko niba umuntu abaye ikimuga bya burundu, niba yeguye cyangwa yegujwe cyangwa apfuye aziza gisida cyangwa ari indi mpamvu itumye apfa, ubwo butegetsi nyine aba yabuvuyeho. Iyo ndiyo nta muntu bukicayeho.
intebe y'u Rwanda rero nta muntu uyicayeho kubera ko ubumuga bwa burundu bwabanje mbere n'iy'urupfu rwa fizike n'urupfu rero birimo nuko batarabidutangariza famiye ye rero cyabikomeyeho ntabwo ishaka kurekura ubutegetsi kubyemeza umunsi babivuze ku mugaragaro ni ukuvuga ko bazabemeye kurekura ubutegetsi. Ariko mwongere mwibuke ikintu nigeze kuganizaho mu minsi ishize nanjye nagikoze nyuma ya nkete ndende n'abajije abantu bo muri presidence uko babayeho, n'abajije abantu babaye hafi ya Kagame, n'abajije harimo umwe w'umudamu rwose wansobanurira numva ndasobanukiwe ibintu yambwiraga kuko nawe yakoze muri presidence. Arambwira ati Paul Kagame n'ubundi nta muntu wari usanzwe uza amakuru, erega ibi turi kubona bisa naho n'ubundi uretse corona yamuhemukiye n'ubundi niko yarasanzwe yiberaho, yarasanzwe yigendera yitemberera isi yose. Icyakora nibura icyo gihe yari yerekanaga, nibura yaba ari muri Amerika tukamenya ko yagiye muri Amerika kwikinira ya mikino yiwe, tukamenya ko yagiye kwitembera no kwisura inshuti ze, ariko ngo yabaga yagiyemo no kwivuza ntibabivuge byo. Nibura icyo gihe baramubonaga, rimwe na rimwe bakabona araje ubundi akananyuzamo akajya gusura abaturage, wenda ntagire icyo abamarira kidasanzwe ariko kanabakanga kanabatuka kanagira gute, nibura bakamenya ko hari n'abarwana burya baba bariho nta kibazo. Ubu rero noneho no kubera guhera muri corona byararangiye, nako si corona no guhera nyuma y'urupfu rwa Kizito ibintu byose byararangiye. Nyuma yo kwicwa kwa Kizito, amaze kwica Kizito sinzi uko byamugendekeye, ubanza indwara yari ihuse mu mutwe cyane, n'ubwonko bushirira vuba kurusha ibisanzwe, biba birarangiye. Famiye ye rero yatinze kubyemera n'agatsiko kamukoreraga ku gatsiko k'abantu bake cyane, niko uwo mudamu yanyumvishije ko ariko n'ubundi kahatangaga amabwiriza kakayaha inzego z'ubuyobozi, kakayaha abadepite abo mu nteko ishinga amategeko, kakayaha abaminisitiri, kakayaha abashinzwe umutekano, bo bakabaho ku mabwiriza gusa aturutse kuri ako gatsiko gatoya kayafata kwa Kagame. Kagame nawe amaze kuyafata ku mupfumu Jaja Sarongo, nuko babagaho. N'ubundi Kagame ntibamubonaga ari gutegeka, ni nayo mpamvu yabasangaga mu nama nk'iriya y'umushyikirano akabatukirayo, niho yari ababoneye. Ariko ubundi si yo babwiraga, yatanga amabwiriza agatsiko gato cyane niko kamenyaga uko yaraye, uko yaramutse, uko yarwaye, uko yarize gute. Ako gato n'ubu niko kakibizi. Ni umugore we ni Willy Rwagasana ushinzwe abatirinda umutekano we n'umukobwa we. Nagira ngo mbabwire ko muri abo bashinzwe umutekano wa Perezida Kagame bagendanaga nawe bya hafi barazimiye, imiryango yabo irataka nuko ntawe itakira. Hari abazimiye neza baburiwe irengero batazi iyo bari, barabashutse bashuka imiryango yabo ngo bajyanye na Perezida mu mahanga, bo niko babizi. Amakuru ndafite neza ngo barabashutse ngo imiryango yabo nako ngo abo ngabo bamurinda ntibabashake ngo bajyanye nawe ngo mu mahanga, aho bari ntawe uhazi. Niba baramubonye yapfuye, niba baramubonye yarwaye, ngo nabo barapfuye byararangiye. Twasubiye mu gihe cy'ubwami, mu bwami niko byagendaga. Abantu bashaka gutanga amakuru y'umwami cyane cyane watanze barabarangizaga kugira ngo badahita babivuga. Umwami agapfa hagashira imyaka 2, imyaka 3 ntawe ubizi, igihugu kiyoborwa n'abagomba kukiyobora nyine n'ubundi, ariko ntawe uzi ko n'umwami yapfuye. Niho badusubije aba bantu. Famiye rero ntishaka kubitangaza kubera ko iracyakomeye ku butegetsi. Kubera iki ikomeye ku butegetsi? Ubutegetsi nyine nibwo bubaha igihugu cyose. Baracyakomeye ku mitungo, kuba Kagame ari perezida byabahaga. Imitungo y'igihugu cyose barayigaruriye, bigarura ibyabo bigarura n'ibitari ibyabo. Mugani wa muhanuzi avuga ngo rwabujindiri rurya ntiruhage, rurya karibwa n'akataribwa. Abantu barakugendeye bajya mu bucuruzi, ibintu byose barabicuruza. Umuryango wa perezida ucuruza kuva ku modoka n'indege ukazagera ku rusenda, agacuruza amazi, bagacuruza amata, bagacuruza urusenda, bagacuruza ubutaka, niki badakora byose barabitwaye. Mu mashuri yose ya primaire ushize twabahaye ikiganiro, mu mashuri ya primaire yo bacuruzamo amata, bagacuruzamo twa Cotex, bagacuruza iki. Ni famiye imwe ibikora gusa. Abo bantu kubabwira ngo birahagaze, ngo umuntu mwari mucungiye harapfuye, nimugire ngo biroroshye. Ibyo nibyo Kizito nsaba ngo jya ku rundi ruhande ugerageze kubumva. Nuko bumva ntavuze ko ibyo bakora ari byiza, ariko tugerageze kubyumva, kumva ngo iyo mitungo barayiretse. Icyubahiro byabahaga. Nigeze kubumva Kagame acunaguza bamwe mu basirikari ngo igisirikare cy'u Rwanda nicyo cyabagize icyo bari cyo, ariko nabura butegetsi nyine bafashe nibwo bwabagize icyo bari cyo. Kumva nka First Lady n'abana be nabo begeranye nyine icyubahiro bafite, kuvuga ngo kirahagaze gusa ngo Kagame aradupfanye nta kundi ntitwanamuzura ngo ubwo turabirekuye. Icyo cyubahiro kiragoye. Niyo mpamvu bagerageza kwihambira uko bashoboye kose ngo bacume iminsi, bakomeze batubwire ko Kagame akiriho, Kagame agihari. Natwe turangare muri icyo gihe bisuganye neza, basahura ibyo basahura, cyangwa se bagerageze kureba uko ubutegetsi babugumana bitabaye ngombwa ko babuha n'abandi. Mu byitondera ibyo byose birababuza nyine, birumvikana ko babashije bakwihambira igihe kirekire kandi nibyo barimo. Kurekura ubutegetsi ni ikintu kigoye cyane.
kuri bariya. Nanone bazi ko amaherezo nyine bizajya hagaragara, ariko umunsi wiyongereyeho, amasaha 12 yiyongereyeho, za ndege zabo ziba zigenda. Mu minsi ishize twazo twibaza ati ariko indege zigenda ijoro n'amanywa, zira ndege n'ibiki ziri gucikana, n'ibiki ziri guhungisha, n'ibiki ziri zitunda. Hari umuntu wigeze kumbwira ngo bari gutunda imitungo bari barebye muri Kongo, yari ihambye muri presidence, yari ihambye hehe, byose ari kubijyana muri amazu yabo yo muri Amerika n'ahandi. Niko we yavugaga icyo gihe. Ntabwo ngiye kubibashinja, ariko indege zabo ntagiye zahagaze kugenda, no muri corona zaragendaga. Ejo bundi banza barazifashe zitwaye urumogi, noneho barangiye batushiriraho ngo urumogi ngo ruremewe mu Rwanda, kandi ntaho rwemewe. Ubwo bazabidusobanura igihe kigeze. Ariko nagaruka kuri iyo ngingo, ntago umuryango wa Perezida Paul Kagame n'agatsiko kamwegereye, kubera umutungo bibaha, kubera ububasha bibaha, kubera icyubahiro bibaha, ntago biteguye guhita barikura gutyo ngo babitangaze. Wa wundi bibazaga rero ngo se ngo baba ngo bafite nyungu ki ngo mutabitangaza yapfuye, ubwo rongera ngo babonye igisubizo. Ntago ari ibintu byo gupfa gutangaza amakuru gusa, gutangaza ko perezida yapfuye no kuvuga ko byose bo baba babivuyeho. Ejo bundi perezida Nkurunziza yitabye Imana, uretse ko yaranarangije manda, ubwo nyine nzagomba kuyivamo igafatwa n'undi nyine. Ubwo imirimo agomba kuyivamo, inshingano agomba kuzivamo zigafatwa n'undi. Mu Rwanda naho baramutse badutangarije neza ku mugaragaro ko Paul Kagame yapfuye, ubwo nyine nicyo byaba bisobanura. Niyo mpamvu babyihambiriyeho beke ongre nkuko babivuga mu Gifaransa, umunwa n'inzara bazishyizeho bazihamije. Ntabwo biteguye guhita babirekura, batyo ntibapfa kubirekura gusa. Niyo mpamvu bazakora uko bashoboye kose, bakina amakinamico, bakore za filime, batwereke za movies, batwereke album n'amafoto, batubwira ngo aracyaraho, kuko hari bizeraga ko nibura bagira nko mu 2024 aho manda yagombaga kuzarangira, noneho bakabona kubivuga ku mugaragaro. Ariko ndatekereza ko batakihageze kubera ko byamenyekanye kare, ariko ubu niko babyifuzaga. Bifuzaga nibura kugeza icyo gihe, hagati aho bakaba bariteguye, barasawe ibyo bagomba gusahura, barapanze ibyo bagomba gupanga, igihugu bakazakiduha kera. Kwera ariko no kuba kirimo gusa, nta bindi. Kuki bakomeza kutubeshya batubwira ngo arahari? Impamvu ya mbere ni impamvu ya kabiri ni ugutinya ingabo z'igihugu. Ingabo z'igihugu baratinya ko zakoresha ingufu zifite zikaba zahirika ako gatsiko, bamuramutse bamenye ko perezida wa Repubulika atagihari. Perezida wa Repubulika niwe chef des armées, niwe mutware w'ingabo, niwe mugaba mukuru niwe mugaba w'ikirenga w'ingabo mu gihugu. Ubwo rero ramutse atagihari, ingabo zibari impehe, bagomba gukomeza kuzibeshya ko umugaba mukuru waza agihari, umugaba w'ikirenga w'ingabo z'igihugu agihari, kugira ngo zituze zitanasubiranamo cyangwa zigashaka gufata ubutegetsi. Urebye nibo ba mbere baba bari gushukwa. Buriya ba General Kabarebe baba baraho, hari abantu bagira ngo bose ngo baza amakuru, ntayo bazi. Na General Kabarebe ngira ngo nabo baba bashakisha. Niko Kagame yabamenyereje, bamenya amakuru agatsiko kashatse kubaha, no kuvuga umufamiye ya perezida na Wili bashatse kubaha. Nta bindi nabo ngira ngo ariko bamaze kumenya kureba. Ikimenyimenyi nuko bafunze bose, abo bajenero bakuru bose barafunze. Kuva Kagame yagera i Londres mu kwa gatatu yasize bafunze, n'ubu baracyafunze. Bafungiye iwabo mu ngo, ntacyo bari gukora. Bitwaje coronavirus ariko babafungira iwabo. Bo coronavirus ntirarangira, baracyafungiye iwabo, ntibarajya ku kazi ku buryo busanzwe. Bo ariko ntibabona se, bo ntibagira amaso yo kureba. Ni murebe ni tekinika ririho. Barabereka Kagame mu kanya ameze apsetuye nk'uko mbyetuye hano, mu masaha abiri akaba yameze ubwanwa. Mwenye ntimubyibaza ngo mubone nyine ko harimo ikitagenda. Kirahari gikomeye cyane, hari ikintu bahishe. Reka kwemera ko Padiri yakubwiye ko yapfuye uwo muntu, ariko se kuki utamubona? Wowe uri Dani Munyuza, we wahaga briefing Kagame buri munsi rimwe cyangwa kabiri, none umaze amezi 7 utamubona. Ubwo se uratekereza ko uwo muntu byagenze gute? Ko yaracunze renseignement cyane, ko yarayikomeyeho, kuki atakikubaza amakuru? Kuki agomba kunyura kuri Wili kugira ngo Wili abari ukubriefinga no kubera iki? Kagame yarapfuye, anamwarira, byararangiye. Wowe uricaye ngo uramutegereje. Nugutegereza umuzimu se? Nugutegereza umurambo? Niki? Kagame yarapfuye, byararangiye. Ibindi babereka ni ikinamico. Nta nubwo nzongera gusubira muri analyse. Nabonye hari ababishoboye kundusha, njya nseka cyane yo numvise nka Gisovu Kibuye ari kubisobanura neza n'amafoto yafotoye. Gisovu Kibuye yatanga amakuru atariho umukungugu, yabifotoye neza, ari kubereka ati dore amafoto, dore ati kuki Kagame akomeza kugaragarira ahantu hafungiranye gusa, ntajya ahantu hari abaturage benshi bashobora kumureba basanzwe bamuzi. Kuki agomba kwereka imbere y'abanyamahanga gusa babandi batamuzi? Kubera iki icyo gihe cyonyine? Cyakora ejo nanjye narumiwe, bari kuvuga ngo Kagame ngo yasuye ngo abasirikari Gako. Mbabwiye dore aho nibereye, nza abantu 3 bari mu ikosa aho ngaho Gako, baranyibwiriye bati uwo muntu bari kuvuga ko yadusuye ntawe twabonye.
namwe murabafite singiye ubaza ngenyene mubaze abantu bari mu ikosi igako hari abashaka gusubiza ikibazo nabarinyenzeho ubushize ko mu by'ukuri aba ofisiye barangije ikosi bagenda babahaye amapeta ariko nta president wabasuye nicyo bashaka gukosora nta kindi ubushize sinabibabwiye mu kiganiro amakuru nayo naraye kwezi ukuntu bagiye amapeti bayafite ariko bagenda basesera kuko Kagame ntawe basuye navuze ko ari ikimenyetso kigaragara ko atagihari nibyo bashatse kutubeshya ngo babikosoye none mubaze abantu bari ku ikosi igako barababwira ko umuntu ntawe babonye nje nabikoze ariko mbere yo kuza mu kiganiro barakubwira ko uwo muntu bavuga ngo yagiye igako ku bana bari mu ikosi hariya nta reka abarangije baranatashye abo uyu mwaka iyo kosi yagiye gusura niya ntawe babonye ibyo ndabibwiriye kandi sindi kubivugiga niherereye namwe mubaza abantu bari ku ikosi niba ibyo ari byose bari abana bari ku ikosi hariya bari abantu bafite imiryango yabo mubibarize barakubwira ko nta Kagame wahageze ibindi rero ni ibipfiritirano n'ibihimbano disikuru yavuze ngo ari kubwira abasirikare mwayumvise irimo iki ubusa irasubiza iki ku bibazo bya bindi byose twavugaga abaturage bibaza zero nukuza kutubwira gusa ngo uwo muntu arahari se amaziki arahari se atumariye iki ababifitemo inyungu ni baba nemaze kubabwira bo mu muryango we bashaka gukanga abasirikari bashaka bagundira ubutegetsi ntabyo kutubwira ngo arahari we ntawe rwose muri ibyo bya Gisovu Kibuye hari ahantu yagiye ashushanya ni mu ndebere none bamaze iminsi batubwira ibya COVID-19 ndebere ukuntu bari abasirikare bacucitse reba ukuntu bicaye intebe ku yindi bagiye baforoda agafukamunwa bagapfa kuko bashyiraho umutware TV yatweretse uko bikorwa atari ko reba ukuntu bacucitse none se COVID yarangiye noneho ko bacucitse nk'abari mu isoko iyi foto ni y'umwaka niyo mu myaka yashize bari baratweretse n'ubundi twibuka neza niyo bongeye baragarura ngo niko bameze ngo nibo yavuganaga nabo ndekada ni tekinika mucunga ku kantu gusa nuriya musore niba ari umusore niba ari umugabo simbizi witwa Gisovu Kibuye yerekanye avuga ati dore ukuntu bacucitse twaba turi muri COVID-19 abantu bakicara umwe ku wundi n'ukuntu Kagame bitinya ibyo ngibyo ni tekinika batuzaniye yavuze n'ibindi bimenyetso ndetse yavuze ndabikeya hari n'ibindi kumwereka atembera wenyine nigeze kuganira hari abantu bigeze kunganiriza nako bigeze kuganira nitambukira ahantu nari nicaye mbita mu gutwi ngo abantu bishigeze gushaka gukora coup d'etat ngo mu Rwanda ngo bohereza umufaransa warumenyereye mu kwica president muri Afrika witwa Bob Dinari rero ngo ajya mu Rwanda arebye uko umutekano wa Kagame umeze aragaruka aravuga ati niyo mwampa miliyoni 50 z'amadolari ntazo nakwemera nako sinzi nibuka miliyoni yari yabasabye nanjye ngo 50 banza ari 500 ahubwo yabasabaga ati ntago nakwemera batese kubera iki Perezida Paul Kagame ku by'umutekano we ntago ameze nk'abandi ba perezida bo muri Afrika ati ntacyo areka ohazari no kuvuga abyitaho ntashobora kujya mu muhanda kuri yitemberera wenyine batamukikije ari 40 nta rimwe twigeze tubibona kuki batangiye kubitwereka ubu ngubu ko mu myaka 25 tumaze buri gihe wajya kubona ukabona abantu baruzuye no mu naho bitari ngombwa rwose no mu mashyamba baruzuye ntabwo yahagurukaga adafite abantu nk'umunani nibura bari hafi ye n'abandi bari mu mashyamba aho ngaho bayuzuye no mu mihanda ubu nibwo atangiye kugenda wenyine mu muhanda nkaho nta kibazo afite barababeshya rwose cyane bikomeye cyane mu kandi kanya bahoze bamwerekana nyine muri kwa gutekinika cyane baribeshya bagafata ishusho iri kunyura kuri TVR bagafata iri kunyura kuri ya channel ye bakatwereka ari kuvugana na bari abasirikare ngo yasuye bari abanyeshuri hamwe ari gutembera mu banyeshuri afite mikoro ahandi bakamwetwereka ari kuvuga iryo jambo ari imbere ya za mikoro enye zifatanye namwe mu nyumvire ifoto imwe kuri TVR nindi iri kunyura kuri ya site yitwa ya YouTube channel yitwa Paul Kagame ziranyuranye ntago ari umwe ibyo imyenda ari byo sinirwa mbijyamo kwambara ingofero cyangwa kutayambara sinirwa mbijyamo ni ntabwo izanarize tekinike nzongera kuzakanya karekare twarangije kumenya ibyo ari byo amakuru turayafite ibindi bagira mujye muhita mureba kwitekinika cyakora nicyo nshimira abanyarwanda muri iki gihe natwe nabonye ko kuko bacanye ku maso nabonye ko mwumvise ubutumwa twagiye tubaha tuti nubona amakuru yatangiye nubona bari kubeshya bivuge ndashimira bahise batubwira bati ibyazaga ko na Nyagatare barababeshya dore turahari turahibereye ntabyo twabonye ibyo bari kuvuga bagahita bakwega amakuru bakanayatanga ndabashimira rwose umenye ko rwose umuntu babwira ngo u Rwanda ngo rushoboye ngo gukabuta ngo za WhatsApp zanyu ngo byo mutanga barababeshya bashobora gukurikirana umwe cyangwa babiri cyangwa bakakwambura telefone bakabisangamo bakavuga ko babikurikirana tanga amakuru wigira ubwoba ganira n'abandi kuri WhatsApp ntabyo bakurikira nta nibyo bashoboye gukurikira nta bushobozi amafaranga yabo bayajyana handi ntibayajyana muri ibyo ngibyo
byo kuneka bigeze aho ngaho. Cyakora bayakoresha mu iterabwoba, gutera ubwoba ngo barakuneka, ariko kuneka ni ikindi. Kuvuga ngo bakurikirana message zawe bakwambuye telefone cyangwa bakayikwiba, ibyo byo bamenye ibyo wanditsemo. Nanjye nkundebye muri telefone yawe nta bundi buhanga binsaba nabisoma, cyangwa ufashe yanjye nanjye wasoma ibyo nanditse. Ariko byo kubatera ubwoba ngo ntimukomunike, ngo ntimutanga amakuru, ngo barabafata, yatangiye nurangiza uze kuyasiba. Hari ikindi ndabashimira abanyarwanda bamaze kumva icyo kintu, bakaba batangiye gucana ku maso nabo, kandi bakamenya kwanaliza, babereka filime iti ni filime. Hari abaza bambwira ngo mu Bugesera hariya ngo imodoka isigaye itambuka buri munsi, abaturage barambwira ati twaramucunze, twasanze ari umukobwa we, sinzi ibyo barimo hariya. No umukobwa usigaye uhanyura buri munsi, sinzi yabagiye, niba ari byo bari kubakayo, niba ari byo bari kwibayo, niba ari byo bari kugira gute. No umukobwa uhanyura buri munsi, ariko baba badutagangaje umuhanda bakawufunga amasaha ngahe, bakatubuza kwigendera, bakatubuza kwishyira tukizana, ngo uwo muntu ngo agiye gutambuka. Yatambutse ninde wamubujije gutambuka? Arabangamira abandi kubera iki? Ibyo bintu byo gufunga imihanda ibyaje biti. Mbere ho ngo yaranagendaga n'indege ikabanza kunyura mu kirere helicopter ukabyara, ngo urebe umuhanda anyuramo igire gute. Ibyo byose no gusesagura amafaranga y'igihugu kubusa. Ibyo rero byitekinika abanyarwanda icyakora barabirambiwe, nanjye muri bo ndabirambiwe rwose, turabirambiwe ibi bintu. Niho handi kizitavuga ngo mugerageze kubumva, ariko ntimurekeraho, mugire igikorwa nyine, mugire icyo mukora, murebe ko abantu bashobora kuvugana ibintu nk'ibi bakabihagarika. Nari maze kubabwira abantu babiri rero batuma bano bantu bakomeza kutubeshya. Ni umuryango udashaka kurekura ubutegetsi no kurekura ibyiza ubutegetsi bwabahaye, byaba imitungo cyaba icyubahiro bwabo ubutegetsi nyine. Icya kabiri ni ingabo z'igihugu bashaka kubeshya ngo zigume mu cyeragati no mu mwijima, zitazi biri kuba, zitagira icyo zibaza, zitagira icyo zikora. Abandi nyine bashaka kubeshya nabo muri opposition, cyane abo muri opposition, kugira ngo batamenya ko habonetse opportunity. Urupfu rwa Kagame no opportunity idasanzwe ijyanye no guhindura imitegekere. Niba perezida yarapfuye cyangwa yaramugaye burundu ku buryo adashobora gukomeza, cyangwa yegujwe, izo ni za mpamvu eshatu constitution itanga. Ndabona nibura ebyiri zihura, iby'ubumuga bwa burundu bwazanye n'urupfu birimo. Ibyo ngibyo bituma opposition irangara, ikagirirwa ngo yazutse, ntariho, arahari, naracyariho, turacyari kumwe, ni muzima, oya yapfuye, baratubeshya. Abantu bakaguma muri ibyo amezi 6 agashira, umwaka ugashira, bakiri muri bene ibyo ngibyo. Ndibategure icyo bakagombye gutegura, no kuvuga uko uwo muntu azasimburwa. Bagahera gusa mu cyeragati, nuko nguko opposition akaba ariko kazi iba mu mpuha. Twamubonye ntitwamubonye, yazutse ntiyazutse, ariko se buri ari amafoto siyora, ese hariya ko tubona neza ari bakibagirwa n'icyo perezida wa Repubulika amaze mu gihugu. Perezida wa Repubulika ntago amaze kuvuga ngo ariho ntariho. Y'abantu batangiye kwibaza ibyo bibazo, nuko hari kitagenda, arahari cyangwa ntahari. Ibyo si ibibazo bagombye kubibaza. Perezida wa Repubulika yagombye kuba ari ku kazi buri gihe, akagaragara. Nta nubwo abaturage bagombye kumara ibyumweru 2 bibaza niba umuntu hari cyangwa adahari. Ni umuntu uhemberwa kugaragara imbere y'abaturage, akagaragara kandi akemura ibibazo byabo. Ahangaha rwose hari ikintu cyavutse rwose cyo gukomeza, ngo arahari, ngo buriya ngo ukagira ngo ibibazo birarangiye kubera ko bavuze ngo twabonye ifoto ye, ngo ibibazo byarangiye. Ujya perezida si ifoto, perezida si kinamico, perezida si kuba kuri Instagram. Perezida agomba kuba imbere y'abaturage be akemura ibibazo byabo, abafasha kubikemura. Nicyo amaze kuri uwo mwanya. Iyo atabikora bigomba kuvugwa, kuko arahembwa, kandi n'uhembwa menshi mu gihugu, niwe uhabwa byinshi mu gihugu, ari byo bamuhari n'ibyo yiha. Ntabwo rero agomba gukinisha abanyarwanda ngo ariho ntariho, ngo yabonetse ntiyabonetse. No, iyo abuze kubera impamvu z'uburwayi, ariko azagaruka, igihugu cyateganyije uko bigenda, asimburwa na minisitiri w'intebe, agakomeza kumusinyira, agakomeza gufata ibyemezo kugeza igihe undi azagarukira. Mwabonye ko minisitiri w'intebe akimusinyira, n'ubu batubwira ngo arahari. Bazansobanura impamvu minisitiri akimusinyira uwo muntu atisinyira kandi yagombye kuba hari. Kuki atisinyira? Minisitiri w'intebe yabaye dactylographe wa Paul Kagame, wa perezida wa Repubulika. Ntabwo ari yo nshingano ya minisitiri w'intebe. Perezida wa Repubulika afite ibiro bye, afite abakozi be, afite chef du personnel be, afite abasekreteri be, afite abaminisitiri à la présidence, abo bakora umurimo wa présidence. Kuki ari minisitiri w'intebe ukora byose? Kandi undi batubwira ngo arahari, bamutweretse ngo yagiye mu manama, ngo yagiye mu basirikare. Iryo hurizo ninde ushobora kuri dusobanurira? Iryo hurizo ninde ushobora kuri dusobanurira? Aracyamusigira se kubera iki? Nabyo mu tekinika babihindure, atangire yisinyire. Ndabizi ejo bazabikora. Atangire yisinyire, bajye gushaka signatire cye, kandi cyangwa umukobwa wajye musigira birangire. Iryo hurizo ryo murarikemura mute gatsiko? Niba hari agikora, ibiro bya minisitiri w'intebe n'ibya perezida byabaye bimwe, byagenze gute? Mwabidusobanura ibyo ngibyo.
ni ukurangaza opposition kugira ngo duhore muri ibyo twibaza ngo arahari cyangwa ntahari, tunibagirwe impamvu twagiye muri politiki. Ntabwo ngiye nagiye muri politiki ariko mvuga ngo nzajya mvuga urupfu rwa Kagame, ntabwo ari icyo ngicyo kinshishikaje. Ikinshishikaje ni impinduka nzima mu gihugu kugira ngo bari abaturage barenganurwe, hanyuma igihugu kijye ku nzira y'iterambere rirambye kandi risangiwe. Ibyo nibyo bitekerezo, nibyo byagombye kuntwara igihe kurusha guhora mu kwibaza biriya ni tekinika, dore bambeshye uyu muntu ntahari, uyu muntu arahari. Biriya ni rwose n'iteme badushakiye yo kuturangaza, ariko ntabwo twanze kurangara kuri icyo kibazo kuko ni ikibazo gikomeye. Kuko hari abo numvise bisho ariko se ngo urupfu rwa Perezida Kagame ngo aramutse apfuye cyangwa adapfuye ngo bimaze iki, ngo ntacyo. Abo bantu bariganirira, ariko abantu bariganira ntibazi ibyo bavuga. Niba bajya kubivuga bajye bihisha, byacengere munsi y'igitanda kuvuga amagambo nk'ayo ngayo ngo urupfu rwa perezida ngo ntacyo ruvuze. Uwo mu perezida kandi akaba ari Kagame, ufite byose, ukora imirimo yose, ufite byose mu biganza. Uwo muntu apfuye, ahubwo se utumva ko politiki ari aho ngaho iri, we azabyumva ryari? Gupfa kwa perezida wa repubulika, kwaba gupfa mu buryo bwa politiki, kwaba gupfa ku mubiri, ni ikibazo gikomereye u Rwanda, ariko ni n'igisubizo. Umuntu utabireba ngo abiha agaciro yaba ari gukora ibindi bititwa politiki. Wiyenda yaba ari umuntu hari umuntu w'inshuti ye wampamagaye ejo bundi, nejo ari mu Buholandi turaganira, ambwira ukuntu yikunda Perezida Kagame. Ndabanza mwuka inama ariko yanga kuva ku izima tu. Ndavuga nti we ntacyo umbwira, niba uri inshuti ya Kagame none suje kumbwira ibiki? Yanga kuva ku izima, turaganira kugeza arambwiye message yashaka kumbwira, yambwira ati we padiri rekera kuvuza induru uvuga ko perezida yapfuye. Ariko yari yababajwe nuko navuze nyine ngo nacuruza, ngo ibitaro bye bicuruza ingingo. Aravuga ati biriya bintu uvuga urabona bitari ibintu bikomeye, ngira ngo aranyumva muri kano kanya. Ati kubera icyo bivuga kuri kandi perezida wa Repubulika Paul Kagame nta muntu n'umwe ari yishe, rwose ari umuntu mwiza cyane. Nuko byageze aho ndaseka, yumvise hari nta mushihangi ifite. Inyigisho za Kizito ni hatari, hari igihe zijya zidokoraho. Nageze aho nanjye birantangaza ukuntu ndi kumwuka inabi ngo ndeke, ariko akomeje rero numva bibaye urwenya, ndasekaho gakeya. Noneho bituma tuganira, noneho dusoza mbwiye ngo niba ari umwanya nshaka uzagende bangire meya ahantu, ngo bangire meya, ngo Kagame ngo tuganire, ngo twumvikane, ngo ngire meya, ngo ariko nkuri ndura aho ngaho. Noneho ndamubwira nti meya se nuko abyara mwe, nge ko nashatse kujya mu Rwanda sakambuza kabiri kose, ngo ntabwo ari Kagame akubije wimubeshya. Urabizi neza, ureka ntabwo yigeze nanakubuza, ndetse urabeshya. Noneho numvise ari urwenya, ndamubwira waretse kuvuga se n'ibyo utazi ko nibura ibyo mbizi neza. Nuko dusoza twumvikanye ko rero nzavugana na Kagame ngo kampa umwanya w'umumeya ahantu, ngo cyangwa umudepite, ngo nuko nkareka Rwaserera. We yumvaga ari igisubizo mpaye gihagije, ndamubwira ngo ntigihagije, azanshakire Kagame niba kibaho tuvugane. Nanjye nibyo namye nsaba, ariko ibyo ubumeya ababyihoreye ntacyo, ababihaye abandi ntacyo bitwaye. Ntawe ubujije abantu bakunda Kagame kumukunda, ni umuntu wese agomba kugira abamukunda, cyane cyane abo yakijije, abo yahaye imyanya kandi nabo bariho, abo yagiriye neza, buriya ntabuze nabo yagiriye neza, abo ngabo nabo bariho. Ubwo rero abo ngabo rwose kubivuga byakumvikana kandi baba bari mu nshingano zabo. Ariko natwe rero bo muri opposition dushinzwe kureba ibitagenda kugira ngo bikosorwe, dushinzwe kumenya niba uwo muntu hari cyangwa atari ku kazi. Mu mezi 7 ashize umuntu yataye akazi, ntitwamenye impamvu, twaje kwimenya nyuma ko umuntu ahubwo yigiriye ibibazo bikomeye, umuntu akarwara, umuntu akitaba Imana, ntibabitubwire. Nicyo kibazo twagize. Ubwo rero bari kutubwira biri icyo nabonye ingaruka bigira, barabizi neza icyo baba bari gukora kugira ngo abo muri opposition badacanye ku maso barangare, bigumire muri ibyo ngo arahari, ngo twamubonye, ngo twagize gute. Mwamubonye se? Mwamubonye ari gukora iki? Mwamubonye ari gukora akazi se? Mwamubonye hari ikibazo cy'abaturage ari gukemura se? Mwamubonye ari gukora iki koko? Urupfu rw'umuperezida wa Repubulika ni ikintu gikomeye cyane, rwabo rwa politiki, rwabo rwa fizike, urunguru rw'umubiri rwo gupfa gushyira bushingurwe, ni ibintu bikomeye cyane mu rwego bihita bihindura amateka y'igihugu, bihita bihindura amateka y'igihugu ako kanya. Kuko nibura muba muteganya ko mugiye kujya mu matora, abantu bagatangira kwisuganya, birumvikana. Naho abantu niba batabizi bazatungurwa, bajye kubona hashyizweho inzego batazi naho ziturutse. Bazajya kubona abone Jeannette ejo namoje akora disikuru nk'umukuru w'igihugu, mu gihe.com bari kuvugaho inkuru ebyiri nibura zivuga ubuzima, amavu n'amavuko ya Kagame n'ubuzima bwe, bamutaka nk'uwo bagiri gusezerera warangije urugendo. Jeannette we yafashe ijambo avuga nk'umukuru w'igihugu, yenda ari kwitegura kuzafata ubwo butegetsi, akaba ari umukuru w'igihugu, wenda bazabitubwira. Abo muri opposition barasamaye, bararangaye ngo Kagame arahari samaziki, ari gukora akazi ke. Nicyo kibazo cy'ingenzi. Kagame hari nka perezida cyangwa hari ngiki? Yahindutse umukinnyi wa filime, yahindutse umukinnyi wa filime bajyana hirya, yakinnye ibingibi bari mu muhanda wenyine, bari kuvuga disikuru z'impimbano. Ejo bundi twaramukirititse ngo yibagiwe icyongereza, none cyagarutse. Nicyo mbakundira rero bari abantu batekinika.
twamukiritse tuti Kagame wibagiwe icyongereza, Kagame yibagiwe gukanga abantu no gutukana, Kagame bari kutwereka ko tubona ari karidinali noneho kurusha Kambanda bite byiwe nuko none icyongereza abanza cyagarutseho gakeya. Ariko iri kinamico banyarwandakazi cyane cyane abo muryango wa Kagame n'agatsiko ke ni muri hagarike ntacyo rimaze. Abanyarwanda basigaye bacanye ku maso, barabareba mu mutwe, barabareba ibyo murimo kandi bazabibaryoza. Nicyo kibazo, ntabwo muzabisimbuka ibi bintu. Ni mu bihagarika ibi bintu, mu bwiza abanyarwanda ukuri, nibyo byiza. Ibyo mutasabuye ni murekeraho, mwibye byinshi, mwarihembye mugerekaho n'ibitari ibyanyu, ntacyo bitwaye, ntawe bibabaje. None nimuhagarike uyu mukino, abanyarwanda baruhuke. Nimuhagarike mubabwize ukuri ku kibazo kimeze. Niba perezida wanyu yararwaye mu bivuge, niba yaritabye Imana nabwo ashyingurwe. Harabona abonye bajya bamwita abagore ihamba, agomba kuba azaba abagore ihamba kabisa, agomba kuba azabagora kuko wamugana. Iryo zina njye sinari mwita, ariko nabonye hari abari mwita, ariko ndabona byenda gusa n'ukuri. Azabagora kabisa, nanjye kuvuga mu Giswahili reka ngihure, azabagora. Ariko ntacyo azabagoyeho, nimwe muzamwigora. Nimuvuge muzamuri baba barigora. N'umugabo twiganye witwaga Barigora, n'umupadiri yaje kuba umupadiri twabarigora. Nimwe mwigora, nimuvuge uko bimeze ubu ngubu. Muvuge igihugu si icyanyu, si umurage wanyu mwasigiwe na baso na basokuru. Igihugu ni cy'abanyarwanda, murakihambiraho nkaho ari umurima wanyu. N'umurima hari igihe nsigaye mbona bawambura abantu, mwibyihambiraho. Do murakomeza kuvuga ko Kagame ahari kugira ngo mutava ku butegetsi, kugira ngo mushuka abasirikari, ingabo z'igihugu, kugira ngo mushuka opposition, no kugira ngo mushuka abaturage. Icyiciro cya kane mushaka gushuka abaturage kuko muzi ko batinya Kagame, muzi ko bamutinya, ko yababitsemo ubwoba. Igihe bumvise hari abashaka kuba bahaguruka bakirenganura cyangwa bagaharanira uburenganzira bwabo, muzi ko bibagora iyo babonye Kagame kuko yababitsemo ubwoba, yakoreye ibibi byinshi bituma bamutinya. Niyo mpamvu mukomeza kumugaragaza nk'akadahumeka ngo arahari, bose bagakangarana. Rero ntabwo bagikangarana, bitangiye guhinduka. Ngira ngo impamvu mwongereye ingufu muri iki cyumweru ngo mugaragaze ko hari, nuko mwatangiye kumva ko abaturage batangiye kubaca amazi, nk'uko urubyiruko rusigaye rubivuga. Barabamenye, noneho basigaye bazi kubitandukanya. Nabo basigaye bazi gutandukanya ikinamico n'ukuri, basigaye bazi gutandukanya iyo mubaha amakuru yo kubabeshya. Nabo bazi kwirebera, nabo bamutegereje kuri stade ngo bamubone ko ari we, bamutegereje yabasuye mu ntara babone ko ari we. Nayo ibyo mutekinika bya online byo kwikoranabuhanga, reka abaturage baranje kubibona. Musigaje kubabona aho ngaho mu rugwiro, baje kubasura bizanye n'amaguru, baje kubareba, baje kumwishakira. Nabyo muzabibona, ni mu bitegereze. Abaturage bafata nk'aya makuru yiga ko bakatwereza atarababeshya, dore turahari ntawe twabonye. Abo ngabo muzabakizwa n'iki? Dore ikizami niba Paul Kagame akiriho nk'uko mubivuga, uretse ko twe tuza amakuru atariho umukungugu, ntawe tuzongera kubona mu ruhame, ntawe tuzamubona uko mubivuze gusa tugiye kumushyingura. Nta buzima uwo Kagame yifite. Niba mwaramurekeye muri bya byuma, nta buzima yifitemo kugira ngo mukanga abantu. Nta buzima yifitemo, reka mbibwira abantu. Kagame muri politiki urupfu rwararangije. Niba Kagame baramurekeye muri bya byuma byabo cyangwa bamushyize muri, nta buzima yifitemo. Aho ari mubimenye, nta buzima yifitemo. Nta buzima, ntabwo n'umurambo. Nta Kagame ntabwo muzongera kubona, byararangiye. Batinze kubitubwira gusa. Niba ariho nimumubwira ajye kuri stade abonane n'abaturage, nimumubwire abasure mu ntara, baramuzi. Kagame ntabwo ari mushyashya, nimwadushuka mushobora gusibishuka babandi bo muri, nta nubwo ari Pakistan, bajya n'abahe bo muri bya birwa byo muri Aziya bitaza aho isi igeze, bitaza Afurika, mukabereka uwo mushaka akavuga ati uyu niwe Kagame, bigakunda. Muri ku muturage we Musanze rwose Kagame agiye kubasura watangaye, ngo akamubwira ngo niko Habyarimana, ngo nuko wabaye koko, ngo yarabasuye ari perezida. Umukecuru aramwegera ati ndomewe, ati niko Habyarimana nuko wabaye. Yaramwerutse Habyarimana ameze uko yari ameze, abona yaranutse cyane. Abo ngabo bo muri bya bihugu bya birwa by'epfo ngiyo muri Aziya, bari bo mujya mubwira ko uri ari Habyarimana ntacyo bitwaye, bazabyemera. Bazabyemera bo ntacyo birirwa bagira. Ariko abanyarwanda nimuzabashuka ngo bikunde, ariko ntabwo muzabashuka ngo bikunde. Bararangije, kera mwaratubeshyaga tukemera, mwaraduhinduye, mwarigize abasanuke ngo twebwe turi ba mugugusa. Ubu twese twarasanutse, noneho mwatwigishe gusanuka. Ubu twese turabasanuke, inyenyeri ku maso. Ubu turacanye twese, ntabwo muzongera kudushuka babeshya uko. Ntabwo tukiri bigoryi nk'uko mwadusanze mu Rwanda.
musanga bo mwita ngo nabasopeke ari bana yifu bibereye aho mubajyana iburyo mubajyana ibumoso mubajyana imbere mubajyana inyuma bakemera uba abasope nabo bacanye ku maso abasope ubu nabo babaye abasanuke simba beshye muzaya mutubeshya tubimenye mutubeshye tubimenye ubu twarakamiritse byararangiye bakavukire mwari mwaradutwitoraguriye ubu twarakerebutse mu minsi mike ahubwo tugiye kubereka match y'ukuntu mwibeshya ko ntacyo tubona ntacyo tuzi gukora ko tutazi guhirika ubutegetsi tugiye kubereka match gatoya mutegereze niba mudashaka kubyikemurira tuzabereka uko bahirika ubutegetsi mu minsi iri imbere cyane cyane bayoborwa n'umuzima abantu bemeje kuyoborwa n'umuzima tuzabereka uko bahirika ubutegetsi mutegereze gato gusa ibyo nabyo nyamara muracyafite inzira mufite nuko mwatuza mukarambika agapira hasi tukaganira nkuko Kizita bivuga tukagerageza kumva na gakeya twavuga atari gose myaka bakujya ninga irashize mwaritse tukicarana tukavugana tugakemura ibibazo koko iyo nzira ya Kizito ndacyayemera cyane ubu ndayemera kurusha mu gihe cyashize nemera ko rwose abanyarwanda bose baba bakoze ibyaha bikomeye yewe uhereye kuri Kagame dore ntawe umurusha gukora ibyaha bashobora kwicarana bakumvikana bagafata umwanzuro wo kurema igihugu bashobora kubanamo bumvikanye ndabyemera kurusha mu gihe cyashize wenda ndabyemera kurusha n'abandi bose banza inyuma ya Kizito ari njye ubyemera sinakwigeza ku rwego rwe ko sinabasha kubiririmba nkuko yabiririmbye mu byo ariko ndabyemera ibyo yaririmbye n'ibyo yigishije ndabyemera rwose cyane ubu ndabyemera kumurusha kuko ari njye ukiri hano ugishobora no kubivuga we yarabivuze igihe cye kirarangira ariko arabidusigiye ngo turikomeze ubwo butumwa tubukomeze ndizera ko ari n'abandi babyemera nkuko mbyemera abanyarwanda dushobora kugera ku gihugu kitagombye kunyura mu ntambara naraye ndose inzozi mbi cyane z'intambara mu Rwanda nzinduka mfite akababaro gakomeye cyane kuba uri aho ngaho ukabona urugo rwawe abantu bararuteye utazi urirutse utaye abantu utaye umugore wawe ntuzi uko bameze bamwe barapfa abandi barafatwa ku ngufu abandi baragira gute ibyo waruhiye ubuzima bwose ubisigiye abantu cyangwa babikubiseho inkongi y'umuriro iyo shusho ntayo nshaka kongera kubona mu Rwanda rwose ntayo nshaka kongera kubona urarokotse ariko bakwisha umugore bakwisha abana babamaze cyangwa bakwisha umugabo usigaye ntacyo umaza kuri iyo si izo ntambara ntabwo dushaka kuzihagarika kuko ayo mashusho Imana ikayaturinda neza ntitwongere kubona ayo mashusho ari twe tubyikwegeye nta buryo amahanga kuko mugani wa Kizito akomeza aririmbe ngo bari abantu nta kindi bazi uretse kwicana gusa nta kindi bashoboye uretse kwicana gusa umva famiye ya Perezida Kagame nawe wiri nako gatsiko mwegeranye naho mushaka kuganisha u Rwanda niba mudacishije makeya ngo muganire n'abandi twicare tuganire tubone ibisubizo abishakira imitungo mutayitakaje mutagombye gupfakara mutagombye gupfusha abana ngo tube mu gihugu kirimo umutekano tubuze iki kuko abanyarwanda ntabwo ari normal constitué ku buryo bagomba guhora mu iterabwoba bagomba guhora bicana barenganya abandi ntabwo turemye kuko nk'abandi bantu bo kuri iyi si bazima niba gutuza bibananiye ngo muganire n'abandi Jeannette Nyiramongi wowe na Willy Rwagasana inshuti yawe kurindira umutekano n'umukobwa wawe abanyarwanda mu minsi iri imbere barabereka ko bazi guhirika ubutegetsi ntabwo mpamye ko muzabirokoka ibyo bintu barabereka ko bazi guhirika ubutegetsi kandi mu bwenge murabita ibicucu wenda cyangwa murabita abanyabwoba nzi ko mutabita ibicucu nzi ko mubatinya mu by'ukuri nzi ko mubatinya kuko murabizi ko babishoboye murabizi ko bahagurutse iminsi 8 gusa 8 yabihagije bikabirarangiye byose nibiyo mace mushaka kuyibona yuko abanyarwanda bakabakwega kuri romvuwe mwambaye ubusa nabyo muzabibona uretse ko atari byo mbifuriza mu by'ukuri murekure bitari ibyanyu Kagame ntazagaruka ku butegetsi Kagame byararangiye ni murekure bitari ibyanyu kandi mubirekure neza kugira ngo bitabatwara n'ibiganza bitabatwara n'amaboko mubirekure neza icyo murekura ni ubutegetsi n'ubwa rubanda izamenya kwihitiramwo abazayiyobora mu gihe gikwiye mugifashije kubera ko ari mwe mwaba muburiho byaba ari sawa byaba ari byiza namwe byo byabagiraho ingaruka nziza ni mu byitwaramo nabi bizabahitana ndababwiza ukuri bizabahitana Kagame arigendeye arabasize agiye uko agiye ariko mwebwe muracyahari ni mwe rero muzaryozwa n'ibyo yakoze byose nyamara muracyafite amahirwe akomeye niyo mpamvu bavandimwe reka tugane ku musozo w'iki kiganiro mfite ngewe amasengesho yanjye ubu nta muntu uvuga ko ari gusenga ntabwo ari ngombwa ariko muri iyi minsi ndakomeza guhamagarira abanyarwanda cyane gusenga
gusenga. Twari dushoje amasengesho y'iminsi 30 dusabira u Rwanda n'akarere amahoro. Ubu ngewe nari mfashe iminsi yanjye 3 yanjye ku giti cyanjye 3 ariko yuzuye. Muri iyi minsi 3 hari ibintu rero numva bikomeye cyane, bikomeye numva mbona ku Rwanda, nsabira u Rwanda, nifuriza u Rwanda ibyiza gusa, ariko n'ingorane zirahari zikomeye. Akaba niyo mpamvu guhera ku itariki ku cyumweru ejo bundi ku itariki ya mbere hari ababifuje ko twakora andi masengesho y'iminsi 9 yo gusaba impinduka nziza mu Rwanda, impinduka yo mu mahoro. Impinduka irahari yaje, ariko se nta buryo yaza rwose mu mahoro, yaza mu mahoro. Iyo mpinduka rero tuzatangira gusenga guhera ku itariki ya mbere n'umunsi w'abatagatifu bose. Iyo tariki ifite igisobanuro mu mateka y'u Rwanda, ni itariki yatangiriyeho revolution iturutse ku rushyi rumwe rwakubiswe umuntu, igihugu cyose kiba cyatse umuriro. Urushyi, kandi abo bantu bakubiswe urushyi bari basanzwe bakubitwa n'ibiboko mu by'ukuri, ariko umunsi umwe urushyi rumwe rwatumye igihugu cyose cyaka umuriro, ibintu biba birahindutse burundu. Ariko sicyo kizatuma tuyisaba nuko umunsi w'abatagatifu bose n'umunsi ukomeye, n'abanyarwanda dushaka kuba abatagatifu nk'uko Kizito abitwifuriza mu ndirimbo akadusengera. Muri ya ndirimbo akira u Rwanda mani ihoraho, akiriza imfubyi n'abapfakazi, akira abahemu n'abahemukiwe, ubahinduremo abatagatifu. Kizito yaradusabiraga icyo gihe atwifuriza kuba abatagatifu. Niyo mpamvu tuzatangira ku munsi w'abatagatifu bose. Ku munsi w'abatagatifu rero nzasaba abantu tuzaba dusengana, azaba amasengesho azakorwa nk'uko twakoze arya iminsi 30 kuri Zoom no kuri YouTube en direct. Nzasaba abanyarwanda kandi ndatangira kubibasaba ubu ngubu uyu munsi ko tuzasabira Paul Kagame. Uwo munsi nanjye nzavuga misa yo gusabira Paul Kagame. Hari mwarira igihe kirageze ngo dutangire nawe tumusabire misa. Nzavuga misa yo gusabira Paul Kagame ku itariki ya mbere z'ukwa 11 ni ku cyumweru. Ngiye nzavuga misa yo gusabira Paul Kagame. Amasengesho zayashyira imbere ya Nyagasani ngo Nyagasani akoreshe icyo ashaka. Umuntu yabaye umukuru w'igihugu, afite ibyo yakoze, afite ibyo yahemutseho byinshi cyane, yenda afite n'ibyiza yakoze, ni umukuru w'igihugu cyacu. Nyagasani arebe uko abigenza. Ngiye nzamusabira, ariko nzasaba n'abandi tuzafatanya amasengesho ya noveni, ko noveni izajya iba saa 2 z'umugoroba, saa 2 z'ijoro, noneho ntizaba saa 9, izajya iba saa 2 z'ijoro. Kuko hari abavuze ngo twebwe abakoraga ku manywa ntitwabashije kuza muri ayo masengesho, turifuza ko mwabishyira ku mugoroba kugira ngo natwe tubashe kuza. Iriya minsi 9 tuzatangira ku itariki ya mbere, tuzajya tutangira saa 2 z'umugoroba. Tuzatangira rero kugusabira Paul Kagame. Nyuma tuzababwira gahunda, tuzagenda dusabira inzego zose zinyuranye, inteko ishinga amategeko na guverinoma, inzego z'ibanze, abashinzwe umutekano. Tuzagira umunsi wo gusabira buri cyiciro kugera ku baturage, ku rubyiruko n'abaturage muri rusange. Buri munsi tuzajya tugira icyiciro dusabira, kandi buri munsi tuzajya tuvuga n'andi masengesho abiri atazabura. Rya sengesho ry'umwami Rudahigwa ryo gutura u Rwanda, n'isengesho duturira Kizito Mihigo ngo agirwe umutagatifu, ariko tunarisabiramo amahoro. Ayo masengesho ntazabura, niyo azaba ari ingenzi muri iyo noveni. Tuzajya twumva n'ijambo ry'Imana tunariganireho, ariko tunatura ayo masengesho yombi. Isengesho ry'umwami Rudahigwa atura u Rwanda, n'isengesho rya Kizito Mihigo usabira u Rwanda amahoro. Ibyo ntibizabura. Tuzahera kuri Kagame rero tumusabira cyane, tubivanye ku mutima. Ibintu by'imijinya rero n'ibintu byo kumva nyine n'agahinda tuzaba tubishyize ku ruhande gatoya ku itariki ya mbere z'ukwa 11 n'umunsi wa Paul Kagame wo kumusabira. Ndasaba abanyarwanda banyumva muri kano kanya ngo hose mu gihugu muzasabire Paul Kagame. Mumusabire kandi mutamusabira gupfa no cyangwa gupfa nabi cyangwa kumererwa gute cyangwa kujya mu muri oya, muzamusabire ibyiza. Yabaye umukuru w'igihugu cyacu, umwe ruturutse bukuru ukwira hose, n'umuzimu we nibura Nyagasani awuzamure muri vibration zisumbuyeho, awujyane aho ategereye isi hatari habi, amujyana heza nta kibazo. Rwose ndabasaba ko uzasabira Paul Kagame ku itariki ya mbere, hasigaye n'umusibejo. Dusabire Perezida Paul Kagame n'umuryango we, tubasabire ibyiza, tubasabire kumurikirwa na Roho Mutagatifu, tubasabire kugira amahoro kugira ngo nawe babashe kuyatanga. Ndabibasabye rwose, iryo sengesho ndaribasabye, tuzarisenge turikuye ku mutima. Uwo munsi ntabwo tuzavuga Paul Kagame nabi, ntituzavuga n'umuryango we nabi, tuzabasengera neza mu magambo meza rwose, nta mivumo uwo munsi. Tuzabasengera, tubasabire Roho Mutagatifu n'imbaraga za Nyagasani ngo zibafashe nabo. Erega bafite ubwoba nabo, bafite ubwoba. N'ibyandiki zitatubwira ngo nimwumve urundi ruhande. Kuba wari ufite ubutegetsi kandi utarabukoresheje neza, buri gihe bukagucika gutyo, ukabona umuntu arapfuye biragiye, nimujya ngo ibintu byoroshye, nabo bifitiye ubwoba. Ibi bintu bizatugwa amahoro, tugomba kubasabira tukanabashyigikira. Gusa bagomba kugira ubutwari bwo kurekura ibitari ibyabo kugira ngo babyikuremo neza bitabatwaye ibiganza n'amaboko yose. Yego. Ubwo rero reka nzambashimire ko mwakurikiye iki kiganiro. Ntabwo nakwirirwa nsoza maze kwivugira isengesho, ntabwo nsoza mvuga ngo
niba batabisobanuye neza abo banyarwanda bagiye kubereka uko bazi guhirika ubutegetsi. Ntabwo aricyo ndi busozerezeho, ndasozereza ku cyizere cy'uko ibintu iwacu bishobora guhinduka bitagombye gusaba abaturage ingufu nyinshi zo guhaguruka bajya gukora imyigaragambyo idasanzwe no kurwana no kugira gute. Ibintu bishobora guhinduka neza rwose. Imana niduhe umugisha rwose, nitumenye turi gusenga kugira ngo bigende gutyo, ibintu byacu bihinduke mu mahoro ya Nyagasani. None rero reka mbifurize abanyarwanda abanyarwandakazi kugira umugoroba mwiza, muryame musinzire uyu munsi. Ku cyumweru muzasabire Paul Kagame mutamushyiraho imivumo, tutamutuka, tugerageze gukora uwo mwitozo none n'ejo bundi, ku buryo bizajya kugera saa 2 z'umugoroba dushobora gusabira Paul Kagame tutamuvumaguye. Iryo sengesho ndari basabye abanyarwanda abanyarwandakazi. Ndabizi ko bigoye, hari uhise anyandikira ngo ngiye zamusabira umuvumo nagende yitwa Tarisisi ngo ngiye zamusabira umuvumo no kurimbuka. Oya Tarisisi, iryo sengesho aho kurimusabira umuvumo no kurimbuka warigihorera ntacyo rimaze. Tarisisi byamuye ngo zamusabira umuvumo no kurimbuka. Oya, aho kubisaba ibyo uzabyihorera bitazakugaruka. Usengera Imana kwisiga ikagusiga ivu no kubyitondera. Tuzamusabira ibyiza, wenda azabura umunsi umwe gusa wo ku itariki ya mbere ku munsi w'abatagatifu bose. Uwo munsi ni wa Kagame rwose, ndawumusabiye tuzawumuhe n'umuryango we, kubasabira ibyiza kugira ngo abakiriho muri uwo muryango Nyagasani abafashe. Baracyafite ibanga rikomeye. Mwibuke kera njyaga ntanga ibiganiro nkavuga ngo ngewe ndamutse ndi umujyanama wa Kagame dore uko nabitekereza, uko nemera ko iriya ntebe yari yicayeho ari intebe y'ibisubizo. Uriya muryango rero kuva utarabitangaza ku mugaragaro uracyafite ibanga wicaranye. Iryo banga ikiza warisohoza neza, twabasabira bakarisohoza neza, aho kugira ngo bazarisohoze bakubisemwe amapingu cyangwa bari ku migeri n'inshyi. Ndumva atari cyo twakwifuriza umuryango wayoboye igihugu cyacu. Ngaho rero muraraharyana abavandimwe mwese Imana ibambere umugisha. Tuzahure ku cyumweru muri ayo masengesho turi gusabira Paul Kagame mu madini yose. Hano nabonye tujya dusenga tutitaye ku madini, abayisilamu, abaporo, abadive, abagatulika, turahura tugasenga. Nabonye ari ibintu byiza cyane. Abafite ubuhanuzi bakabutambutsa, abafite message bakayitambutsa kuri iyi televiziyo. Isi n'ijuru nyine, n'isi n'ijuru ni bya twese, nta vangura ry'amadini rihari. Ikingeze nuko Imana dusenga nimwe, u Rwanda twifuza ni urwacu twese. Ngaho rero mbifurije kujya mugubwa neza ku isi n'ijuru. Abibagiye kwiyabonesha mwiyaboneshe, abashaka kuba aba members kugira ngo bantere inkunga ngewe, bantere inkunga muri ubu butumwa nkora, mwaba mugize neza. Kuba aba members biroroshye. Mwakomeje kumbaza ibibazo, ndabisubiza mu ijambo rimwe gusa. Urabanza ukababone, hanyuma ukakanda kuri ya indi ya joindre cyangwa join, ugahitamo plan imwe muri za zindi enye zihari, ukaguteye inkunga. Iyo ubibuze kuri telefone, ujya kuri computer urabibona. Kandi kugira ngo ube watera inkunga muri ubwo buryo ni uko ufite carte bancaire, kuko niyo umuntu akoresha. Kuba ari mu mahanga rero badakoresha bank cards ntabwo byashoboka, ariko ushaka gutera inkunga nawe atanyuze muri ubwo buryo ashobora kunyura mu yindi nzira akanyandikira. Telefone yanjye murayizi, nakubwira indi nzira wanyuramo kugira ngo utange inkunga yawe. Ntutegetswe byanze bikunze kunyura hariya. Telefone yanjye nongera nyibibutse, guteranya 33 6 63 95 50 74, guteranya 33 6 63 95 50 74. Ushatse gutera Isi n'Ijuru TV inkunga utanyuze muri iriya nzira yo kuyabonesha, wanyura kuri iyo nimero, hariho WhatsApp ukanyandikira, nakubwira handi hantu wanyura ubutumwa bwawe bugashyika. Imana mwese bambere umugisha. Dukomeze dukunda u Rwanda, dukomeze dusengera u Rwanda, dusabire u Rwanda amahoro. Ibintu bigiye guhinduka guhinduka aho byaje ntabwo bisubira inyuma. Impindura bitegekere yaje, ntawe ushobora kuyisubiza inyuma. Ahubwo se nta buryo byaba mu mahoro tutagombye kongera gutuma abantu bacu bamena amaraso y'ubuntu nanone. Imana ibahe umugisha. Muramuke, muraraharyana, murakoze.